Amen. Murakoze cyane, murakoze Eugenie umaze kudusengera, kandi wakoze Sonia nawe maze kuturirimbira. Turakomeje muri gahunda yacu y'ibyigisho by'ishuri ryo ku Isabato biyobora abakuze kwiga Bibiliya. Uyu munsi tugiye kureba ingingo y'uyu munsi. Ejo twabonye ingingo yavugaga ngo ikiguzi cyo kuba umwigishwa. Ikiguzi cyo kuba umwigishwa twarabibonye, aho Yesu yavuze ngo umuntu nashaka kunkurikira yikorere umusaraba we, yiyange yikorere umusaraba we ankurikire. Twabonye yuko bidasaba gukurikira Yesu. Ntabwo yashakaga kuvuga ko umuntu akwiriye kwibabaza, ko umuntu akwiriye kugira ibyo yigomwa ngo abeho ahangayitse, cyangwa kujya kuba mu bigo by'abihaye Imana muri za kuva n'ahandi. Oya, ntabwo ari cyo Yesu yashakaga kuvuga, ahubwo yashakaga ko umuntu arekeraho kwigira, kwihora yihugiraho, abona ari gukwiriye kuba nyambere yitekerezaho gusa. Ibyo ngibyo ni cyo yasabwa, umuntu asabwa kureka, kandi ngo akikorera umusaraba we bakamukurikira. Kwikorera umusaraba Yesu yavugaga hariya ntabwo bishatse kuvuga yuko umuntu akwiriye gufata igiti cyangwa ikintu kimurushya cyangwa ibibazo ngo abyikorere, ahubwo Yesu yabikuririje kuko ku gihe cye mu bwami bw'Abaroma hari hari umuco wo kuva kera ku gihe cy'Abagiriki, igihano cyatangwaga cyo kwicwa cyajyaga gihabwa abanyamahanga kenshi cyari cy'urupfu rwo ku musaraba. Kandi imfungwa yabaga igiye kubambwa ku musaraba yasabwaga kubanza kuwikorera, ukagenda wikoreye urugendo runaka kugeza aho baza kuyibambira. Niyo mpamvu nawe yikoreye umusaraba we bagiye kumubamba. Kiriya cyari ikimenyetso cyerekana ko iyo mfungwa ihamije ku mugaragaro ko iyobotse, cyangwa se yemera, cyangwa se yishyize munsi y'ubutware bw'ubwami bw'Abaroma. Yesu rero nicyo yashakaga kuvuga, yuko dukwiriye kubanza kumwiyegurira nk'uko imfungwa yiyeguriraga ubwami bw'Abaroma. Nicyo kwikorera umusaraba bishatse kuvuga. Tugiye gukomeza rero mu ngingo y'uyu munsi. Ingingo ivuga ngo umusozi n'imbaga y'abantu benshi. Umusozi n'imbaga y'abantu benshi badusabye gusoma mu butumwa bwiza bwanditswe na Mariko igice cya cyenda umurongo wa mbere kugeza umurongo wa cumi na gatatu. Mariko icyenda umurongo wa mbere kugeza uwa cumi na gatatu avuga ngo iki? Bibiliya iravuga ngo arababwira ati, ndababwira ukuri yuko abangaba bahagaze hano barimo bamwe bazabona ubwami bw'Imana buzanye ububasha batarapfa. Nuko iminsi itandatu ishize Yesu ajyana Petero na Yakobo na Yohana bonyine, abageza mu mpinga y'umusozi muremure. Umubiri we uhindukira imbere yabo, imyenda ye irarabagirana yera dedede, yera dede, yera dede, kandi nta mumeshi wo mu isi wese wabasha kuyeza atyo. Maze Eliya na Mose barababonekera bavugana na Yesu. Petero abwira Yesu ati, mwigisha, ni byiza ubwo turi hano, reka duce ingando eshatu, imwe yawe, indi ya Mose n'indi ya Eliya. Ntiyari azi icyo akwiriye kuvuga kuko bari batinye rwose. Maze igicu kiraza kirabakingiriza, ijwi rikivugiramo riti, nguyu mwana wanjye nkunda, mumwumvire. Bakebaguza vuba, ariko ntibagira undi babona keretse Yesu gusa uri kumwe nabo. Bakimanuka umusozi arabihanangiriza ngo batagira uwo babwira ibyo babonye, keretse umwana w'umuntu amaze kuzuka. Bazigama iryo jambo, bagenda babazanya bati, mbese kuzuka ni iki? Baramubaza bati, ni iki gituma abanditsi bavuga bati Eliya akwiriye kubanza kuza? Arabasubiza ati, ni koko Eliya ni we ukwiriye kubanza kuza ngo atunganye byose, akababazwa cyane kandi agashinyagurirwa nk'uko byanditswe ku mwana w'umuntu nawe. Ariko ndababwira yuko Eliya yamaze kuza kandi bamugize uko bashaka nk'uko byanditswe kuri we. Reka twumve rero icyo aya magambo asobanuye mu cyigisho, turaza gukomeza tunayasobanura na nyuma yaho.
batubajije ngo ni iki Petero, Yakobo na Yohana babonye mu ijoro rimwe bari kumwe na Yesu. Yesu yavuze ibizaba dusanga muri Mariko igice cya 9 umurongo wa 1, yuko bamwe mu bari bahagararanye nawe muri uwo mwanya batazasogongera ku rupfu mbere yo kubona ubwami bw'Imana bwimikwa. Bigiye kubasohoreraho mu minsi mike igihe yajyanaga na Petero na Yakobo na Yohana hejuru ku musozi bari bonyine. Aho niho yahindukiye ishusho irarabagirana, yahindukiye ishusho irabagirana ubwiza bw'ubwami bwo mu ijuru. Ni ukuvuga ngo barabisogongera bamwe muri bo bake muri bo nk'uko Yesu yari yababwiye. Eliya na Mose baturutse mu ijuru, baganira na Yesu. Luka avuga ko baganiraga ku byari bigiye kuba kuri Yesu, uko yari agiye gusiga intumwa ze agasohoza umurimo wamuzanye i Yerusalemu. Luka igice cya 9 umurongo wa 31. Ku bw'ibyo rero, kurabagirana ubwiza biganisha ku rupfu rwa Yesu rwo ku musaraba rwari rwegereje. Ubigereranye n'ibivugwa muri Mariko igice cya 9 umurongo wa 9, ni hariya tumaze gusoma. Byakagombye guha ibyiringiro abigishwa igihe bari kumubona abambwe ku musaraba. Igitondo cyakurikiyeho bamanuka umusozi, babigishwa batatu babajije Yesu impamvu Eliya ari we wabanje kuza. Ibyo byaganishaga ku gitekerezo cy'uko Eliya ari we wagombaga kuza mbere ya Mesiya. Kugiranya n'ibivugwa muri Maraki igice cya 4 umurongo wa 5 n'uwa 6. Amasomo turaza kugenda tuyagarukaho. Yesu yabasubije ko Eliya yamaze kuza, tumugereranyije na Yohana Umubatiza. Kandi nk'uko bishe Yohana, ari nako Yesu yari gupfira mu maboko yabo, ariko nyuma akazazuka nyuma y'iminsi 3. Nyuma y'ijoro ryo guhinduka ishusho irabagirana icyubahiro, ibyaberaga munsi y'uwo musozi byaragahomamunwa. Soma muri Mariko igice cya 9 umurongo wa 14 kugeza 29. Abigishwa 9 basigaye bahuye n'umuhungu utewe n'abadayimoni, bagerageje kumwirukana byabananiye. Igihe Yesu yageraga aho hantu, buri wese yirutse amusanga. Iyo nkuru ivuga ko imbaraga za dayimoni zari zarashegeshe uwo mwana. Yesu ntiyahise amukiza, ahubwo yafashe umwanya wo kugira ibibazo abaza ku bijyanye n'uwo mwana. Ibyo byahamijwe na se w'uwo mwana, yahise avugira hejuru agira ati, niba ubishobora tugirira imbabazi udutabare. Hariya ni cya gihe bageragezaga kumukiza umwana arabananira, dayimoni arabananira, maze ubwo Yesu yahingukaga se w'umwana arabareka, arega abigishwa, baregera Yesu ati, namuzaniye abigishwa bawe none bamunaniwe, none gira icyo unkorera. Nuko icyo gihe rero Yesu nibwo yababwiraga se ibyo ko icyo cyigisho ari tuzakigeraho. Ubwo yamaze kumukiza baramubaza ati, tubwire mwigisha, kuki byatunaniye? Arababwira ati, umudayimoni nk'uriya yirukanwa no kwiyiriza ubusa no gusenga. Abantu nk'amwe mwirirwa mu matiku, mwirirwa muharanira imyanya y'ubuyobozi ngo ninde uzaba mukuru, ahubwo uriya mwamubasha. Ubwo mbivuze mu ncamake, Yesu yahise asubiramo amagambo yo gushidikanya uwo mubyeyi yavuze. Igisubizo cy'umwami Yesu yakivuze mu magambo make, ushatse kuvuga iki ngo niba mbishobora? Mariko 9:23. Mu kanya gato nk'ako guhumbya, se w'umwana yahise abona ko umuhungu we atari wenyine ufite ikibazo, ahubwo ko nawe afite ikibazo cyo kutizera. Kandi kutizera kwe akaba ariko kwatambamiye gukira k'umuhungu we. Se w'umwana yahise avuga cyane ati, ndizeye, yeza kutizera. Mariko 9:24. Ngo Yesu yahise akiza uwo muhungu. Ikibazo basoje batubaza kiravuga ngo, ni mu bihe bihe, niba bihari, byabaye ngombwa ko utakuvuga uti ndizeye, yeza kutizera? Ni irihe somo wakuye muri ibyo byakubayeho? Icyo ni ikibazo batubajije ahangaha. Ahangaha muri iyi nkuru tubonye uburyo ngo Yesu, ishusho ya Yesu yahindutse ukundi ari mu mpinga y'umusozi. Iyi gahunda yo guhinduka ishusho ya Yesu ikarabagirana yaba yarabaye mu mpera z'impeshyi yo mu mwaka wa 30.
ni ukuvuga nyuma ya Kristo. Kristo yarasigaje nk'umwaka umwe cyangwa se igihe gitoya ngo abambwe. Ibyo rero birumvikana yuko ari mu minsi ya nyuma ye ariho iyi gahunda yabaye. Twasomye kuva ku murongo wa mbere wa Mariko igice cya cyenda ngo arababwira yuko abangaba, arababwira ati ndababwira ukuri yuko abangaba bahagaze hano barimo bamwe bazabona ubwami bw'Imana buzanye ububasha batarapfa. Bariya ni Petero na Yakobo na Yohana, ba bandi bajyanye Yesu yaramaze kubitangaza ko bari abantu bazagirirwa umugisha ukomeye cyane, bakazapfa baramaze kusogongera ku bwami bw'Imana. Nuko rero ngo arabazamukana, abazamukana umusozi. Ubwo bazamukanaga umusozi, tubwirwa yuko ngo ishusho ya Yesu yahise irabagirana cyane. Bibiliya iravuga ngo nuko iminsi itandatu ishize Yesu ajyana Petero na Yakobo na Yohana bonyine, abageza mu mpinga y'umusozi muremure, umubiri we uhindukira imbere yabo, imyenda ye irabagirana yera dede, kandi nta mumeshi wo mu isi wabasha kuyeza atyo. Aha ngaha rero kuriya guhinduka kwa Yesu kwahindutse mbega ari ukwerekana ububasha bw'ubwami bw'Imana. Nicyo Yesu yashakaga kubereka. Yesu yashakaga guha bariya bigishwa ubuhamya bw'ubwami yaje gushinga uko bumeze, imbaraga bufite. Ariko murebe amasomo bagiye babona yose, murebe uko bamanutse mu kanya, turongera tubisubiremo, uko bamanutse bamaze guhabwa iyerekwa rikomeye nka ririya. Yesu rero kiriya gihe ubwo yari ari mu mpinga y'umusozi yahindutse ikiremwa cyo mu ijuru, yihinduye yafata ishusho y'ikiremwa cyo mu yindi si, ikiremwa cyo mu ijuru, ku buryo ataragaragaraga nk'umuntu usanzwe. Nuko ngo imyenda ye ngo ararabagirana, ngo imyenda ye ngo yeraga cyane, ngira arabagirana yera dede, ngo nta mumeshi wo ku isi ngo wabasha kuyeza aricyo kuyimesa ngo yere gutyo. Ni ukuvuga ko imyenda ye yafashe ishusho yo mu ijuru, mbega yari yagaragazaga kwera, yagaragazaga mbega gutungana. Nicyo bishatse kuvuga hariya, nta gatashi nta kazinga na gatoya Yesu yagaragaraga yari afiteho mu myambaro ye, yari yambaye nk'abamarayika bo mu ijuru. Nuko ngo Petero ibyo bintu biramurenga, Petero bimaze kumurenga arangije, Yesu ngo yahise agaragara ari kumwe na Eliya na Mose. Eliya na Mose, reka tubatindeho gatoya, bagaragaye hari. Kugaragara kwa Mose na Eliya bifite ubusobanuro bukomeye cyane, bifite ubusobanuro bugeze ku ntambwe, ku nshuro zigera nko kuri eshatu nk'ubusobanuro butatu. Ubusobanuro bwa mbere, Mose na Eliya bombi bashushanyaga amategeko n'abahanuzi. Mose yashushanyaga, ni wari warashyizeho waranditse amategeko n'ibitabo by'amategeko mu bitabo bye bitanu bibanza, itangiriro kuva kuba abarewi, kubara no gutegeka kwa kabiri, ni ibitabo by'amategeko. Nanone kandi Eliya rero yashushanyaga n'abahanuzi. Yesu rero yavuze yuko ataje gukuraho, yigishaga avuga ko ataje gukuraho amategeko n'ibyahanuwe cyangwa se abahanuzi, ahubwo yaje kubikomeza. Kubereka rero Mose na Eliya byari bigamije gushimangira ko Yesu ataje kuvanaho inyigisho za Mose cyangwa se ibyavuzwe n'abahanuzi ba kera, nk'uko babimushinjaga, nk'uko Abayuda, abanditsi b'abafarisayo babimushinjaga. Byari bifite rero ubusobanuro bukomeye cyane ko yaje kubikomeza. Mose na Eliya kandi kimwe na Yesu nabo bagiye bakora ibitangaza, maze ubwo bakoraga ibitangaza baramaganwa, barangwa, ariko kandi bahuye n'Imana nabo ku musozi bombi, umusozi umwe, umusozi Sinai. Tubona ko Mose yazahuye n'Imana, Imana yamwiyeretse ari ku musozi Sinai, kandi nanone na Eliya yaje kubonana n'Imana ari ku musozi Horebu. Uwo musozi nanone ni wo musozi Sinai, umusozi w'Imana.
tubibona mu rwandiko rwa mbere rw'abami igice cya 19 umurongo wa 8 kugeza wa 19 uburyo Eliya yagiye ku musozi Horebu na Mose ni mu gitabo cyo kuva igice cya 24 umurongo wa 12 kugeza 18 bose rero bagiye bahura n'Imana ku musozi Sinai. Icya gatatu nanone mu Bayuda mu idini ya Kiyuda bariya bagabo Mose na Eliya bari bafite aho bahuriye, bari bafite ubusobanuro bujyanye n'iminsi iheruka n'igihe cy'imperuka. Mu gutegeka kwa kabiri igice cya 18 umurongo wa 15 kugeza wa 18 Mose yari yarahanuye ko Imana ngo izabazanira Abisirayeli ngo izabahagurukiriza umuhanuzi umeze nka we, umeze nka Mose. Wa muhanuzi abavandimwe bacu b'Abayisilamu bamwe bajya bavuga yuko ari Muhammadi. Mose rero yari yarabihanuye ko iminsi iheruka Imana izabahagurukiriza umuhanuzi umeze nka we. Kandi nanone mu minsi ishize ejo bundi twabonye ubwo Yesu yabazaga abigishwa bati abantu bavuga ko ndinde, baramusubije Petero yamusubije ngo bamwe bavuga ko uri Eliya, abandi ngo uri Mose, abandi ngo uri Yohana, ngo cyangwa umwe mu bahanuzi. Uyu n'uyu muhanuzi yakomozagaho uwo Mose yavuze, wa muhanuzi Mose yavuze. Mose rero yari yarahanuye ko uri hari umuhanuzi umeze nka we uzaza mu minsi y'imperuka. Abayuda rero bizeraga ko ibi ngibi bizabaho mu minsi mu gihe giheruka. Nanone muri Malaki igice cya 4 umurongo wa 5 kugeza wa 6 byari byarahanuwe yuko Eliya muhanuzi Malaki yari yarahanuye ko umuhanuzi Eliya azagaragara azatunguka mbere yo kuza k'umunsi ukomeye uteye ubwoba w'Uwiteka. Hanyuma kandi bombi bariya bahanuzi Abayuda bizeraga ko bari mu ijuru, bose byizeraga ko bagiye mu ijuru. Mose yagiyeyo azutse, natwe niko tubyizera uyu munsi wa none, uko tubibona mu rwandiko rwa Yuda igice cya 9 umurongo wa 9 Yuda ni igice kimwe. Kandi nanone Eliya we akaba yaragiyeyo atanyuze mu rupfu, uko tubibona mu gitabo cya kabiri cy'abami igice cya kabiri umurongo wa 11 kugeza wa 18 muzi ko yazamuwe cya gihe ubwo yasigiraga umwitero Elisa. Aba rero ubwo bajyaga mu ijuru bagiyeyo mbega kugira ngo bajye guhagararira abantu abazacungurwa ku gihe Kristo azaba agarutse ku kugaruka kwa Yesu. Bombi abapfuye muri Kristo cyangwa se abapfiriye mu mwami n'abazaba ariho ubwo Yesu azaba agarutse bazaba bahagarariwe na Mose na Eliya. Mose ashushanya abantu bazajya mu ijuru barabanje kunyura mu rupfu, abapfuye bazazuka bakajya mu ijuru ubwo Kristo azaba agarutse, naho Eliya agashushanya abantu bazajya mu ijuru abo Kristo azasanga ari bazima, babandi bagereranywa n'ibihumbi 144 mu gitabo cy'ibyahishu bazajya mu ijuru bazanyura mu karengane gaheruka bakazajya mu ijuru bo batabanje kumenya guhura n'urupfu. Murumva rero ko bari bafite aho bahuriye n'ubuhanuzi bw'ahazaza, kandi n'uyu munsi wa none ni nako bikimeze. Iyi shusho rero beretswe kiriya gihe, iriya shusho yashushanyaga yo kubona Yesu arabagirana Mose na Eliya bakahagararana nawe, yashushanyaga uko umunsi w'imperuka uzaba umeze. Bimwe Yesu yababwiye ati ndababwiza ukuri yuko bamwe muri mwe batazapfa batabanje kubona ishusho y'ubwami bw'Imana. Ese Mose na Eliya bari baje gukora iki kiriya gihe? Uko twabibonye icyari kibagenzaga cyari gifite aho gihuriye n'umusaraba. Bari baje kumubwira bati mwami ihangane ugere i Karuvari, gira imbaraga rwose, komera. Bari baje kumukomeza wihangana agera i Karuvari ati kuko utagezeyo natwe aho turi uyu munsi wa none duhari ku bwawe twahita tugaruka, twagaruka ku isi rwose. Na Mose ati ibyo kuzuka byaba bipfuye nta muntu wazuka kuko nazutse ku bwawe. Na Eliya ati nageze aha mu ijuru ku bwawe. Ni ukuvuga rero uramutse utanesheje utageze i Karuvari ngo uneshe, ubwo byaba birangiye
nanjye nagarurwa mu isi sinzi uko byangendekera, ubwo nta n'undi muntu wazajya mu ijuru, ubwo nyine byaba birangiye byo kuri twese no kunyoka umuntu yose. Ihangane rero ugeze ugereyo, nicyo cyabagenzaga. Abayuda bizeraga yuko Eliya rero azatunguka ngo mbere ya Mesiya turaza kongera kumubona Eliya ibye. Turakomeje ku murongo ukurikiraho, tubonye yuko basabye ngo baca ingando ngo imwe ya Mose n'iya Eliya. Ese ingando bacaga ni iyihe? Tumwigisha, ni byiza ubwo turi hano, reka duce ingando eshatu, imwe yawe, indi ya Mose n'indi ya Eliya. Ziriya ngando bacaga ni ingando ki mu by'ukuri? Mu rurimi rw'Ikigiriki nizo bita tabernacle cyangwa se amahema cyangwa se tent cyangwa se tent. Petero rero yatekerezaga mu kuvuga ariya magambo, Petero ibitekerezo bye byahise bimuzamo ni iminsi mikuru y'ingando yajyaga ibaho muri Isiraheli kera, ubwo Abayuda babaga mu mahema mu mwaka bakamaramo icyumweru cyose. Nkuko tubibona, iminsi mikuru y'ingando tuyibona kuva mu gitabo cyo kuva mu gice cya 23 umurongo wa 39 kugeza wa 43, niyo yahiseza muri Petero. Ziduca ingando, yahise ashyiraho iminsi mikuru y'ingando kandi atari n'igihe cyayo yenda. Petero ngo byari byamurenze cyane, ibyishimo byari byamurenze, yari yabuze icyo avuga. Aravuga ati, umva aha hantu ko hameze neza kwaciye ingando tukiberamo rwose tukahigumira. Ntabwo yashakaga gutaha. Ubundi niko bigenda iyo umuntu ahuye n'Imana cyangwa se umuntu ahawe iyerekwa nka ririya, ntabwo umuntu aba ashaka kugenda rwose. Nuko Yesu arababwira ati, ntimugire ubwo mubibwira ati, ibyo bintu mubibonye rwose mubizigame muramenye turamanutse bashaka, ntimugire umuntu mubibwira. Ni ukuvuga ko mu by'ukuri ibanga rya Mesiya kiriya gihe ryari ritandukanye n'uko byari bimeze mu ntangiriro, mu gice cya mbere cy'intangiriro y'ubutumwa bwiza. Yesu rero yashakaga kubabwira yuko ari ibintu bigiye bitegere by'igihe kizaza, bizabaho mu gihe kizaza, ariko bitari ibyo ku gihe cyabo. Ntabwo ibyo beretswe byari ibyo ku gihe cya ba Petero. Oya, beretse ibyo ku iherezo ry'umurimo. Nuko barangije ngo barabazanya mu kumanuka, Yesu ngo barabazanya ngo ariko se kuzuka ni iki? Ngo bakimanuka umusozi ngo arabihaneza ngo batagira uwo babibwira ibyo babonye, ngo keretse umwana w'umuntu amaze kuzuka niko yababwiye. Baze ngo bazigamira iryo jambo, bagenda babazanya bati, ariko se mbese kuzuka ni iki? Ubwo barabaza ati, buriya ibintu umwigisha avuze wabyumvise wera? Avuze ngo umwana w'umuntu amaze kuzuka, ese kuzuka ni iki? Biriya bintu bishatse gusobanura iki? Kubera iki babajizanyije kuri iki? Mu nyigisho za Kiyuda cyangwa se muri teoloji y'Abayuda, ntabwo bateganyaga yuko hazabaho Mesiya uzaza akababazwa, cyangwa se byibura ndetse ikirenze kuri ibyo, kigeretse kuri ibyo, ntabwo batekerezaga ko Mesiya azaza akicwa. Mesiya nk'uwo rero ntabwo yari ari mu bitekerezo, nta mwanya bari bafite. Mbega kubw'ibyo rero, nta mwanya w'izuka ry'umwana w'umuntu bari bafite mu bitekerezo byabo. Kubabwira ngo umwana w'umuntu amaze kuzuka, ku Mesiya wundi, Mesiya ntabwo azapfa, Mesiya ntazababara, bakurikije ibyo bigishijwe, none se umwana w'umuntu uzazuka n'uwo ari kuvuga hariya? Nuko nanone ngo baramubaza bati, ngo ni iki gituma abanditsi bavuga bati Eliya akwiriye kubanza kuza? Eliya tukongeye kumugarukaho, nicyo nababwiraga. Nyuma yo kubona Yesu Eliya hariya ku musozi, Petero, Yakobo na Yohana baracanganyikiwe, byarabarenze, baguye mu rujijo, mbega byarabayobeye. Kuko bashingiye ku nyigisho za barabi z'abigisha b'Abayuda, umuhanuzi Malaki mu gice cya 4 murongo wa 5 kugeza wa 6 hariya twigeze gukomozaho, yari yarahanuwe iye ko Eliya yagombaga kuza mbere y'uko Mesiya aza, niko muri Malaki havuga hariya. Nyamara Yesu bisa naho yigishaga ko Yohana Umubatiza
ari we wasohoje mbega buriya buhanuzi ko ma, ko Eliya uvugwa hariya ugombaga kubanza kuza mbere ya Mesiya ari Yohana umubatiza. Yesu niko yavuze uko tubona muri Mariko gice cya mbere umurongo wa gatandatu no mu gice cya gatandatu umurongo wa 14 kugeza 29. Birenze kuri ibyo kandi Yesu yagombaga kwamaganwa, yagombaga kuzicwa kandi akababazwa cyane mu buryo bumwe na Yohana umubatiza ari we wasezeranywe, ari we Eliya watsezeranywe. Nawe rero azagira amaherezo mabi nk'aya Yohana umubatiza ari nawe Eliya wari waravuzwe. Abayuda rero biziraga ko Eliya ashobora gutunguka, narabibabwiye mu minsi ishize, ku buryo ngo niyo babaga bari mu bukwe bateganyaga intebe Eliya ashobora kuza akicara waramutaje atunguranye. Baba bari mu materaniro mwibutse gutegura intebe ya Eliya bakayishyira hariya kuko biziraga ko igihe icyo ari cyo cyose Eliya azatunguka. Ariko mu by'ukuri bari barasomye ubuhanuzi nabi, kandi ubuhanuzi bwarasohoye. Yohana umubatiza yaraje aje gusohoza inshingano ya Eliya, ntibabimenya. Icyo rero cyari ikibazo byababayeho abigishwa n'abayuda ba kera. Ese uyu munsi twebwe ntidushobora kugira imyumvire mibi ijyanye na Mesiya cyangwa se no kuza kwa no kugaruka kwa Kristo, tukaba tutarabyumvise neza, tukaba tubisobanura mu buryo butari bwo. Reka tugaruke kuri cya kibazo gisoza ngo ni mu bihe bihe biba bihari byabaye ngombwa kutaka uvuga uti ndizeye nyiza kutizera. Ngo ni irihe somo wakuye muri ibyo byakubayeho? Aya ni ya magambo yavuzwe na Sewuri ya mwana wari umaze gukizwa abadayimoni, kuko Yesu yaramubwiye ati rwose uravuze ngo niba mbishoboye ntabwo unyizeye, none wanzaniye umwana we ngo ngukize. Dufite ikibazo cyo kutizera kenshi, hari igihe bijya bituma ibibazo byacu bidakemuka, cyangwa se n'indwara n'abo dusengera badasubizwa, amasengesho adasubizwa ubwo kwizera guke kwacu. Aya ni amasomo rero tubonye muri iki cyigisho. Reka nsoreze aha ngaha, mbaho umwanya namwe mugire icyo muvuga. Murakoze. Mwumvise ko ari inkuru ebyiri twabonye. Iya mbere niyo ku musozi, Yesu n'abigishwa be bazamuka umusozi. Inkuru ya kabiri, Yesu n'abigishwa be bamanutse bagera hasi basanga umubyeyi yazanye umwana we kugira ngo akizwe. Abigishwa bamunaniwe. Kubera iki? Kubera amatiku bari bamazemo iminsi barwanira imyanya. Mbese turi kumwe? Yego. Ubwo rero ngaho uwifuza kugira icyo abaza cyangwa yunganira, umwanya ni uwe. Noela, turi kumwe? Yego. Ku isi ugenda? Ndabona Juliene yafunguye. Ye, nagira ngo ngire icyo mvuga ku byerekeranye na hariya tubona ko ngo Yesu yasanze abigishwa be bananiwe gukuramo uriya mwana abadayimoni. Rimwe na rimwe hari igihe tuba dufite inshingano zo gusengera nk'umuntu, tukaba tuvuga tuti umuntu ararembye, akeneye ubufasha butari ubwacu buvuye mu isengesho, noneho tugashyiraho ingufu zacu twizeye ko ibintu birashobora gushoboka. Ariko tudashoboye gutabaza umushobora wa byose ari wowe mu ijuru. Bariya bigishwa rero bari badafite kwizera. Kwizera kwaraburaga. Bagiraga ngo kuba barabanye na Yesu cyangwa se ubushobozi bwabo bwo kuba barabanye nawe bashoboraga gukiza uriya mwana. Ariko bakibagirwa ko bari bakeneye kwizera ukiza rinde. Ntabwo Yesu yari ari we wakizaga, ahubwo hakizaga imbaraga yo kwizera ko Imana ari yo ishobora byose.
ubwo rero kuba Yesu atarari kumwe nabo byatumye bakomeza kurwana n'ibibazo bari barimo. Natwe rimwe na rimwe rero mu gihe tudafite kwizera dusengera sije iyi n'iyi, tugasenga tukayishyira ku mavi tugafata igihe cyo kuyisengera ariko hakaburamo icyo kintu cyo kwizera, niho usanga rimwe na rimwe tutabonye igisubizo cy'amasengesho cyangwa se tutagize na cya cyizere cyo kuvuga tuti Imana ntabwo isubirizaho ako kanya, reka dufate igihe cyo gutegereza igihe Imana izatangira igisubizo cyayo. Ariko tugasenga dufite kwizera, ibyo byose birashoboka. Aha rero niba uyu nguyu nawe yaravuze ati nkiza ndizeye nkiza kutizera, nicyo kintu kituburira natwe mu byo tuvuga no mu byo dukora byose. Turamutse tubikoranye kwizera mu byo dusaba mu masengesho yacu, tuvuga turimo dusenga tukizeho kwizera, dufite kwizera ko uwo dusaba nta kimunanira, ibyo byose byadushobokera. Aha rero abigishwa nabo bari bashyizeho imbaraga zabo, reka natwe dusabe kwezi gukizwa kutizera. Amena rwose, urakoze cyane Juliene, akoze kuri iyo nyunganizi rwose. Dukizwe kutizera, hari umwigisha wigeze kuvuga ati kera n'umupasiteri umwe umva ni pastor Ruguri perezida wa divizio iriya y'iwacu iyo muri Kenya u Rwanda ruherereyemo, niyo y'u Rwanda iherereyemo, niyo wigeze kuvuga ati bibiliya ubundi kera muri Bibiliya iyo umuntu yarwaraga ndumva ari Yakobo wavuze ati niba urwaye ni ugushaka abakuru b'itorero bagusengere bakuramburiho ibiganza bagusiga amavuta, akavuga ati ariko ubu noneho muri iki gihe cya none uramutse ushyira umurwayi wawe ukamushyira umukuru w'itorero muri iki gihe ngo amusengere atahubwo arapfa. Ati ikibazo kiri hehe? Ahubwo ngo akire ahubwo yanapfa. Ikibazo kiri ni ukuvuga ngo bivuze yuko abayobozi b'itorero b'iki gihe impamvu badakiza, kuko n'abigishwa bari barahawe imbaraga yo gukiza kira gihe. Yesu yari yabohereje muri misiyo aravuga ati mugende abaha ububasha bwo gukiza indwara, kwirukana abadayimoni, byose byose, ariko baraje birabananiye kubera ibyari biri mu mitima yabo, kubera ko batari mu by'ukuri batari biyejeje. Niyo mpamvu yababwiye ati uriya mudayimoni yirukanwa no kwiriza ubusa no gusenga. N'ab'iki gihe rero abayobozi bo mu itorero cyangwa se abigishwa ba Kristo bo muri iki gihe, impamvu batabasha gukiza ahari biterwa n'uko badafata igihe mu by'ukuri ngo biyegeranye, ngo biyegurire Kristo, bagirane umubano wimbitse na Kristo, kandi rwose biyezeho inenge zose zatuma amasengesho basabira abarwayi adasubizwa. Ese hari undi wagira icyo avuga? Niba ntawe, reka dusoreza aha ngaha, dusabe Noela udusengere, hanyuma dusoze icyigisho cyacu. Amen, amen. Murakoze ku cyigisho. Pasiteri Uwiteka abongere umugisha na Juliene utanze inyunganizi, natwe twese twaje. Uwiteka duhana umugisha. Reka twicishe bugufi tusenge. Data wera, Mwami Imana, uri Imana ikomeye kandi uri Imana ishobora byose, waremye ijuru n'isi natwe uraturema. Tanga umwana wa Yesu Kristo araza hano mu isi aradupfira ku musaraba, maze aho abasekuruza bacu bari barakoze icyaha turacungurwa, tuvuka twaracunguwe. Ubu turi abana bawe, turi abaragwa b'ijuru, icyubahiro kibi cyawe. Data wera rero, tuje uko turi, uratuzi. Nk'uko tumaze kwiga Mana, ntabwo dufite ukwizera kugeze ku rugogero rukwiye. Turakwinginze ngo udukize kutizera, utwongerere kwizera, Mwuka wera mutwongerere ku rugero rukwiye kugira ngo dushoboze byose. Kandi ubwo twitegura kuza kwawe, turusheho kwegerana nawe, turusheho gusabana nawe, turusheho kukumenya no kukwiringira muri byose, maze ubwo impanda igiye kuzavuga twese tuzahurira imbere yawe, tubane nawe iteka n'iteka. Duhagarariye imiryango yacu, turakwinginze ngo wigenderere muri kano kanya, kandi Mwami aho bari buri wese umwongere Umwuka wera kugira ngo amukebure. Dusabiye n'abo twajyaga duterana batashoboye kuza, nabo bagendere ku buryo budasanzwe.
dusabiye n'abarwayi baturimo, dusabiye n'abatishoboye, dusabiye n'abatakuzi, dusabiye abari mu ntambara hirya no hino. Mana, gendera ubwoko bwawe kugira ngo twese dutsinde icyaha, atari ku bwacu ahubwo ku bw'imbaraga y'umwami Yesu, kuko yaje mu isi akadupfira agatsinda icyaha. Muri iyo mbaraga rero niyo twitwikirije, amaraso Yesu Kristo niyo twitwikirije kugira ngo dutsinde icyaha n'igisa n'icyaha. Uwiteka Mana ihoraho, uri Imana ishobora byose kandi uri Imana itanga byose. Twebwe ku bwacu ntacyo twakwigezaho, ariko tuzi ko muri wowe twashobora byose. Niyo mpamvu tuje uko turi ku birenge byawe, kandi umwuka wera wasezeranye ukawutwongerera ku buryo urugero rukwiye nk'uko wawusezeranye. Kandi kuko uri Imana y'urukundo n'inyambabazi, turakwinginze ibyo ushaka kandi ushima, ibyo duhera ubuntu mu izina ry'uwaducunguye Yesu Kristo. Nudusabye bike kandi twizeye ko duhawe byinshi. Amen. Amen. Murakoze cyane Noera, nakoze mwese abo twabanye mu cyigisho. Na hejo mu ngingo ikurikiraho, umugoroba mwiza mwese.